Amashuri y'incuke namwe mu mashuri benshi badakunze guha agaciro gakwiye, ariko kandi ari amashuri umuntu yakwita imbarutso y'ubumenyi ku mwana w'incuke. Ishuri ry'incuke rifitiye akamaro kanini umwana w'incuke urigana, kuko ariwe atangirira ubuzima n'ubumenyi bizamufasha gukomeza kugana imbere. Amashuri y'incuke afite akamaro kanini cyane ku mwana. Ishuri ry'incuke rimenyereza umwana ishuri, rikamumenyereza kubana n'abandi bantu batandukanye nabo asiga iwabo mu rugo, akamenya ko hari abandi bantu babaho atari abo mu rugo. Ku ishuri ahahurira n'abandi bana bangana, biramushimisha kubana n'abandi bangana, ahasanga abandi bantu abamama batari mama we, akamenya kubana nabo, akamenya kubana n'abandi banyeshuri, gusangira ibintu runaka, gusangira wenda intebe, akamenya ko intebe ari ye na mugenzi we, akamenya no kupartaja n'abandi bana, biramumenyereza ubundi buzima butandukanye n'ubwo mu rugo. Akamaro mbona ko koko ari ngombwa ko umwana yiga ishuri ry'incuke, mbona ari ingenzi bitewe n'uko umwana iyo agumye mu rugo atora imico myinshi y'abakozi, akaba yatora imico mibi itajyanye n'uburere. Akenshi mubona yuko ababyeyi batakirwa mu rugo, benshi bariga, akazi ni kenshi tahabwije. Ubwo rero umwana atagiye ku ishuri ngo yige amashuri y'incuke, kuko niyo amutegurira kugira ngo azige n'andi akurikiraho, bigaragara ko umwana azajya kwiga akurikiraho yaratwaye imico itari myiza mu rugo. Icyo mbona ko ari ingenzi rero ko umwana yakwiga amashuri y'incuke, nuko hagati aho iyo umwana afite n'ikibazo, abana b'incuke n'abana batuba hafi cyane mu gukina kwabo, tuba turi iruhande rwabo, tukaba twareba umwana ufite ikibazo kurusha na wa mubyeyi wamubyaye, tukakimenya mbere, tukamubwira ati ariko iki kintu nawe ushobora kuba warakibonye, akaba yakurikira bitewe n'icyo tumubwiye, bitewe n'uko tugira umwanya muremure wo kwibanda ku mwana. Ikindi, umwana w'incuke ni wa mwana ukwiye kwitabwaho cyane, ni wa mwana ugomba kuba hafi kandi ukamwereka ko ishuri ari ryiza, ukamutoza gukunda ishuri. Njyewe kenshi nagiye mbona abana bahita bafata bakabatwara muri primaire, niba abana usanga batagira urukundo mu bandi, buri muntu wese ari nyamwigendaho, ariko abana bo mu ncuke barakundana, bakazazamuka batozwe gukundana, bagasangira, bakamenya ko umuntu ari nk'undi. Ikindi, kuva mu rugo ukajya kwiga ni intambwe, hari n'abashaka kubyanga, ariko buhoro buhoro ugenda umutoza icyo ishuri cyari cyo, ukamwereka urukundo, ukamuba hafi, bituma umwana ukunda ishuri. Ikindi cy'incuke mbona ni uko umwana iyo ari ku ishuri agira isuku birenze. Umwana ntarya imyanda, umuba hafi, iyo ari ku ishuri amenya ko umwanda ari mubi, ariko iyo ari mu rugo nta suivi bihagije pe. Ataha mu rugo yumva ko mwarimu yamutoje ku cyari kintu ari kibi atagomba kugikora. Njyewe nkaba mbona rero ko kwiga amashuri y'incuke ari ngombwa cyane, kuko ajya no muri primaire kamempe hari ikintu afite mu mutwe we kizamutegura gukomeza amashuri ya primaire. Ni ngombwa gushyira umwana wese ugejeje igihe mu ishuri ry'incuke mbere y'uko atangira amashuri abanza, kuko ariwe abonera ibyangombwa bizamufasha kujya mu mashuri abanza nta ngorane. Rwose ni ngombwa, kuko umwana arategurwa kugira ngo azatangire neza ishuri ribanza, amashuri abanza. Kuko ava mu mashuri y'incuke yaratinyutse, akava mu mashuri y'incuke yaramenyeranye n'abandi bana, ndetse akava mu mashuri y'incuke hari ibintu azi gukora wenyine, biramufasha cyane. Amashuri y'incuke ni ngombwa ku bana ndetse no ku babyeyi, kuko ababyeyi badafite uburyo bwo kugumana abana babo nabo baba bagiye mu kazi, babasiga ku ishuri, bikabafasha cyane. Ishuri ry'incuke ni ngombwa ku bana, ifite akamaro ku bana no ku babyeyi babo. Abakunze kwibwira ko mu ishuri ry'incuke ari imikino gusa abana bahasanga, si byo, banahakura n'ubundi bumenyi bubategurira amasomo mu mashuri abanza. Aya, kano iwacu muri maternelle ya Pade, ni ukuvuga ngo buri shuri riba rifite programme yayo ya buri mwaka, ya buri kwezi, ya buri cyumweru ndetse na ya buri munsi,
duha dufite amasomo twateganyije yo kwigisha abana kandi muri dufite amasomo atandukanye tutegura kugira ngo umwana tugiraho kumukura naho tumugeza uzamutegurira gutangira primaire neza uretse ibyo ariko ishuri ry'incuke rifitiye umwana akamaro kanini ku bijyanye n'ubumenyi ishuri ry'incuke ikindi rimarira abana ibigisha ibintu byinshi cyane urabona babara abana batoya bamwe bataramenya kuvuga bataramenya uburere bwo mu rugo ikintu tubamarira rero mu buryo bw'ubumenyi tubigisha no kuvuga hari abazana n'abatazi kuvuga ariko akiga imico yo ku ishuri akiga azi ikibaho akiga azi ikaramu ko bayandikisha akiga azi ikayi ko bayandikamo ibyo nibyo by'ibanze ikindi amenya tubigisha umuco nko kuramukanya akamenya uburyo agomba kubyuka agasuhuza mama na papa mu rurimi rwa ngombwa akamenya yuko agomba kubasezera iyo ni imico y'ibanze akamenya ko agomba kujya ku ishuri akiga ubumenyi ukamwigisha akamaro ko kwiga ni iki kwandika gusoma akiga n'indi mico myiza ijyanye n'umuco nyarwanda nko gusuhuzanya no gukaraba n'indi mico myinshi cyane biramufasha uko agenda akura bitewe n'uko akenshi aba atabana n'ababyeyi akenshi turabibigisha byose ibyo mu ishuri n'imico muri rusange si ku bijyanye n'ubumenyi gusa ishuri ry'incuke rifasha umwana rinamugirira akamaro kanini mu mikurire ye akamaro ko kwiga muri gatine kubirebana n'imikurire yabo cyane nkanjye wigisha abana bakuzeho bafite imyaka itanu hari byinshi cyane bigira muri materineri biga ikinyabupfura mu buryo bwose kumenya gusuza abantu mu gihe gikwiriye kwakira abantu mu gihe gikwiriye kumenya imyifatire mu ishuri no hanze y'ishuri ku bakuze no ku bato noneho bikabategurira kuzaba abanyeshuri beza cyangwa se abantu bazima mu gihe kizaza bityo bigatuma basobanukirwa n'imyigire n'imikurire yabo ko bakwiriye gukura abo bazaba kuko nk'iyo tubigisha tukababaza se wumva mu mibereho yawe wumva ushaka kuzaba iki barakubwira ati njyewe niniga nkaba umuhanga nzaba pilot nzaba doctor nzaba tica ukumva ko nabo bazi ko bazakura kandi mu gukura kwabo bagateganya kuzaba abantu bazima bafitiye igihugu umumaro hari n'utubwira ngo njyewe nzaba Kagame njyewe nzaba Bernard Makuza undi ati nzaba Barack Obama ukumva ko mu gukura kwabo bateganya kuzaba abantu bazima iyo mbabajije rero ntise umwana utize abiki bati abamayibobo arya umwanda mu muhanda yambara ubusa arasara ibintu nk'ibyo ugasanga nabo bishimiye ko imikurire yabo ndetse n'ahazaza habo hazabagirira umumaro nibaramuka bitabiriye kwiga kandi bazi ko kwiga kw'ibanze bahera mu ishuri ry'incuke kandi umwana ahasanga byinshi bimufasha mu mibanire ye n'abandi mu mibanire rero y'abana n'abandi mu ishuri ndi muri baby class uruye ni ishuri riruhije cyane pe abana baba bakiva mu rugo ntibaza abantu bo hanze ubundi n'abana b'imyaka itatu baba bataramenyera abantu bo hanze bamenyereye kuri iwabo mu rugo batarasohoka baba batarasohoka ngo bamenyere ubuzima bwo hanze ku buryo batangira kuza umunsi wa mbere nukurirwa umuntu ahetse uhoza uramuhoza ntarakumenyera ntabwo akuzi ntabwo yakubonye nuko ugenda ubamenyereza buke buke mbere yo kumumenyereza abana ni wowe ubanza kumwimenyereza kuko nawe aba atarakubona akagenda amenyera buke uko iminsi igenda ishira akagutora yaza ku ishuri akamenya kuri tica gutyo akagenda amenyera na bagenzi be uko iminsi igenda ihita akabona mugenzi we agatangira bagatangira gupartaja niba bagiye mu kurya ejo akamuha kuri ka biswi gutyo akagenda atangira kumenyera abantu bo hanze buke buke agenda amenyera abantu atabona iwabo kuko abana na bagenzi be hari nk'uza afite amahane agatangira barya inzara kubacira ari kugenda umutoza ko nawe ari mugenzi we agomba kubana nawe neza bimugira akamaro kanini ahubwo kurenza iwabo mu rugo iwabo mu rugo abona abantu limiti abantu bakeya bashoboka ariko ku ishuri agahura n'abandi benshi
kandi bafite n'imico itandukanye. Buri wese afite imico akuri iwabo n'indi iwabo kugira ngo bazayihurize hamwe rero mu kugenda batoza kubana n'abandi gutyo na bagenzi babo. Abana bo mu kigero cy'incuke baba bakeneye byinshi bizabafasha mu mibereho yabo y'ejo hazaza. Ni abantu bakishakisha, ni ngombwa kubitaho by'umwihariko. Ibyiza cyane ni uko ababyeyi bakwitwararika cyane imbere y'abana bato, kuko n'abana baba bafite memoire ikiri nziza nta biba byanditseho. Ni ukuvuga ngo ibyo umubwiye ni nabyo ari bufate. Kandi icyo umuntu yumvise ari umwana muto, bavuga cyane ko ku myaka itatu icyo umuntu yumvise ntabwo akunda kukibagirwa. Ni ukuvuga ngo mu mwana wawe ugomba kumwandikamo ibintu byiza, ibintu bifite agaciro, atari ugupfa kuvuga ibyo wiboneye imbere y'umwana. Ugomba kuvuga amagambo meza yubaka y'urukundo, ukamwereka imbabazi, ukamwereka, ukabwira umwana wawe icyo ushaka, ukamubwira icyo ushaka ko azaba mu gihe kizaza. Uzaba umuntu mwiza, umuntu w'imbohe, w'imbabazi, ufasha abandi, ukunda abantu. Umwana wo mu kigero cy'incuke aba atangiye kuba umuntu, ni ngombwa rero kumuba hafi cyane. Njyewe nk'umubyeyi kandi nk'umurezi, njyewe mbona umwana wo muri urwo rugero niho aba atangiye kuba umuntu. Kandi akamaro nasubira inyuma gato ku kamaro ka materineri. Materineri ni ishuri cyangwa se ni ikiburamwaka uko babyita mu Kinyarwanda, ariko gitegurira umwana kuziga neza mu ahazaza he. Kuko iyo aje mu ishuri aba azi ko aje kwiga, ntabwo uko amenyere ibyo akora mu rugo bitandukanye n'ibyo akora ku ishuri. Mu rugo asaba ibiryo, yamara kurya akaryama, ariko mu ishuri naho bamaze kurya yibuka ko bagomba kwiga. N'iyo bari mu ishuri barimo basakuza, uciye akengeho gake abwira bagenzi be mureke gusakuza tucagiye kutwigisha. Ni ukuvuga ngo baba bazi ko ishuri ari ngombwa, baba bamaze kuba abantu batangiye imibereho yabo yanazaza. Umubyeyi wese ufite umwana ugeze mu kigero cy'incuke asabwa kujyana umwana mu ishuri ry'incuke kuko ari ngombwa. Asabwe kumujyana mu mashuri y'incuke, ndetse ageze no mu mashuri bagomba gufatanya na mwarimu, kuko hari ibintu byinshi mwarimu w'amashuri y'incuke ubundi aba agomba kuba yarakurikiye, yarize kurera abana. Donc muri icyo gihe umwarimu icyo ashinzwe ni ukureba umwana, uramureba ukareba utudefo afite, wenda umubyeyi atashoboye kureba ushobora gufatikanya n'umubyeyi gukurikirana umwana kugira ngo murebe ko umwana ari normal, nta kibazo afite, ashobora kuziga primaire neza. Ndetse ni ahantu ho gusuzumira umwana kugira ngo umwana ategurwe neza, ndetse arebwe ko nta bibazo afite. Kuko hano twebwe hari abana dusanga bafite ibibazo, tukagira ababyeyi babo inama yo kubajyana mu zindi enseignement spécialisé. Ushobora kureba umwana nimba yumva neza, mu gihe umwigisha poem ukareba umwana nimba areba neza, hariya mu ishuri hari umwana mwabonye baberetse kuri tableau afite ikibazo cy'amaso ntabwo areba neza, ariko wabo ntabwo babibonaga neza, twe tubibafashamo. Hari utudefo tugenda dusanga ku bana iwabo wenda batashoboye kubona, tukabifatikanyamo tukabyigaho hamwe, ubwo bigafasha umubyeyi n'umwana. Ishuri ry'incuke ni ngombwa cyane ku mwana. Umubyeyi wese ufite umwana ugeze muri icyo kigero asabwa kurimujyanamo kugira ngo atavutse umwana amahirwe yo kumenya.